afinal uburyo tugendekeye twe twiteguye neza ariko ibintu byabaye byadutunguye kubera yuko turebye mu kibuga ukuntu byagenze twazize amakosa y'abakinnyi ku giti cyabo uburyo twateguye bateshutse akazajya habaho ikosa ry'umukinnyi ku giti cye bakadutsinda igitego nicyo kintu twazize ariko muri rusange ntabwo tuba tumeze nabi twagiye tuzira ikosa ry'umukinnyi ku giti cye amasezo yacu ya mbere ntekereza yuko itari yoroshye kubera yuko twavuye mu cyiciro cya kabiri dutsinda gusa twaramenyereye gutsinda twageze mu cya mbere tutunganya amace nyinshi abakinnyi basa nkaho bava mu mukino bamwe birabacanga byasabye ari imbaraga zikomeye kugira ngo tubereke ko icyiciro cya mbere ariko gikinwa noneho dusa nkaho duturuka inyuma turongera dushyiramo imbaraga bituma tuguma mu cyiciro cya mbere ntabwo umuntu avuga ko mu byabagoye kuko uno mukino harimo n'ikibazo cy'ikibuga n'ikibazo cy'ikibuga kirimo kubera ko ntabwo twabashije kubona uko twitoza bihagije mace mbere batubwiye ko ari kuwa gatatu twagennye uburyo tuzakora imyitozo kuri tapi babihindura iminsi isa nkaho tugendanye tubura uburyo twitegura neza mu buryo buhagije kumenyera ikibuga nabyo ntekereza ko byaba ikibazo ku bakinnyi banjye kugeza ubu ngubu ikijyanye n'amasezerano n'ubundi nyine nasinye sezi imwe amasezerano yanjye ararangiye ubwo ni ukureba uburyo nasinya andi cyangwa n'ahandi ariko amasezerano yanjye muri rusange ni sezi imwe ikaba irangiye hanyuma ikijyanye na Ruhago uko nyibona nkompanyi n'igihe cyacu kugeza ubu ngubu harimo improvement gusa ntibyihuta kubera yuko ngegeranyije igihe nakinaga ntabwo harimo improvement nyinshi nini cyane rwose ntabwo harimo itandukaniro rinini cyane yego kubera yuko nari nkiri focus ku gikombe cy'amahoro twari tukirimo twarimo dukora cyane ntabwo nari nakabijyamo ntekereza yuko ubu ngubu kuri njyewe nibwo umwanya ugiye kuboneka kuba nadiringa nawe